Ndakeka rero ubu ngubu isahani yacu teguye neza na yasusa. Muraho, nizere ko mumeze neza ahantu muri hose. Ni urije nkubito agarutse Shene ni ya indi ni wa kera. Uyu munsi rero tujye kubereka iki? Tujye kubereka uburyo ushobora guteka ikintu bita asusa. Mu bantu batembere Uganda, Tanzania, Kenya, ibyo biryo barabikunda cyane, bakunda kubirisha chapati cyangwa se bakabishyira ku muceri cyangwa bakawirisha kawunga. Uyu munsi rero twebwe yasusa yacu turaza kwirisha iki? Turaza kwirisha umuceri usanzwe w'umweru. Ariko asusa ikorwa gute? Itekwa gute? Umuntu ayitunganya gute? Asusa kugira ngo iryohe ikorwa mu nyama y'umwijima nkuko mubibona. Nkuko rero mubize umwihariko wacu ni ukudakoresha ibirungo byinshi biva mu mahanga, ahubwo tugakoresha iby'iwacu by'umwimerere. Turaza gukenera rero umwijima, icyo kintu cya mbere. Umwijima turawufite. Hanyuma turaza gukenera igitunguru gisanzwe, igitunguru cy'umutuku. Si ibyo gusa, nanone turaza gukenera poivro, si ngombwa ngo aba ari nyinshi. Turaza gukenera inyanya, nazo zirahari. Dukenere na sauce tomate. Hanyuma turakenera amavuta n'umunyu. Nibi gusa turaza gukoresha. Ubwo rero kigiye gukurikiraho ni iki? Turabanza dutunganye umwijima wacu tukata. Kukata nabwo biba bitandukanye. Ukatamo dutoya cyane, nibura kangana nka santimetero. Nitwo dukoresha mu kugira ngo dutegure uyu mwijima wacu cyangwa se duteke ya susa yacu. Turi gukata rero umwijima nk'uko nabibabwiye. Tugomba gukata duto cyane, nibura kangana nka santimetero byaba ari sawa. Ngira ngo murabona ingano yako. Murabona rero ku mwijima wacu twarangije kukata nk'uko nari nabibabwiye duto cyane. Hasigaye noneho tujye kuteka. Turawuteka guterera. Nk'ubusanzwe ni nko guteka inyama, ariko umwijima we buriya ujya woroha, ntabwo umera nk'izindi nyama. Reka noneho tugere muri cuisine mbereke. Tugeze mu gikoni rero turatangira. Twatsa gaze, hanyuma dushyire amavuta mu isafuriya. Ntabwo ushyiramo rwose amavuta menshi cyane, ni nko gukaranga inyama bisanzwe, kandi ngira ngo twagiye tubibona ahenshi. Amavuta yacu rero yamaze gushya, tugiye gushyiramo ya myijima. Turagaragura kubera ko umwijima buriya nawo ufite ukuntu ugira amazi. Amazi yawo arabanza agakamamo, hakongera hagasigaramo ya mavuta gusa. Nk'uko niba bishatse ubanza kushyira mu isafuriya ari wonyine utari washyiramo amavuta, kugira ngo ya mazi abanze akameme. Iyo bigeze aha ngaha ubupfundikiye akanya gatoya. Kanoneho dushyiremo n'umunyu. Umunyu ushyiramo nk'akayiko kamwe kaba gahagije, ariko bitewe n'umwijima uko ungana. Ariko si byiza gushyiramo umunyu mwinshi, nko ku nusu y'umwijima ushobora gushyiramo akayiko kamwe, kwa ko nawe ubwawe ufite ukuntu umeze nk'urimo umunyu. Cyane cyane rero nk'uko bakunda kwirisha capati, kandi nyinshi capati ugasanga bazikoresheje umunyu, biba byiza iyo ushyizemo umunyu mukeya, kuko no muri capati uza gusanga harimo umunyu. Ariko nkatwe turakoresha umuceri, no umuceri tubaza gushyiramo umunyu.
Ubu noneho twapfundura tukongera tugakaranga ko tuba tugeze no mu gihe cyiza cyo kugira ngo dushyiremo bya birungo bindi. Ngira ngo urabibona uko tumeze. Kuri ndi etape yindi ya kabiri tuzabereka ubundi buryo nanone bwo guteka umwijima ugeze aha ngaha, ariko ugahita uteka ari ukuza gushyira mu migati. Aha rero turashyiramo puwavuro, tujye dushyiramo n'igitunguru, nta kibazo kubishyiriramo rimwe. Ikindi asusa ntabwo igomba kuba ari isosi irekuye, igomba kuba ifashe. Tugashyiramo na za nyanya zacu. Kadushyiremo na ya tomato paste yacu. Nayo ntabwo ari ngombwa gushyiramo nyinshi nk'iyi tomato paste, washyiramo mwatse kwa ko uba washyizemo n'inyanya. Iyo tugeze hano rero hari ibintu bibiri. Mu bihugu by'Abarabu cyangwa se muri Isirayeli cyane cyane, bo iyo bageze hano hari igihe bashyiramo amata, bakunda gukoresha nk'amata y'ingamiya. Ariko twebwe ntabwo ariyo turaza gushyiramo, ahubwo turaza gushyiramo amazi nayo atari menshi, kwa ko twavuze ko ya sosi yacu igomba kuba ifasha. Ariko ufite inshyushyu ushobora kuyishyiramo, nabyo nta kibazo. Asigaye ukareka bigatogota kugera aho bihwanye, apfundikira kugira ngo murabona ko isosi yacu cyangwa se asusa yacu tibarangije kuboneka. Nibura ugomba kuyitogosa hagati y'iminota 15 n'iminota 20, aho ngaho rwose ibarangije bushya. Asigaye kuza kwitegura na wa muceri twababwiye. Ya sosi yacu rero yamaze gushya, ndetse twabwiye ko tuza kwirisha umuceri. Ariko buri kintu cya mbere ni ukubanza gutegura isahani, kuko nabyo biba byiza. Mukurikire rero uburyo isahani yacu tugiye kwitegura. Ahubwo nti warapeti, kiba gisigaye ni ukukuzanira
icyo uza kurisha kuko ari sosi biza kuba byiza umuntu muzaniye ikiyiko ndakeka rero ubu ngubu isahani yacu iteguye neza na yasusa